gucunda mama shenge mbaye wa mfura ba yeah izayime manje maragahinda babyeyi bakabyirura zayimo bihogihogoza bayihogoza murunga niki manzi we hey rekamba ikaze nshuti bakunzi ba Mo TV kuba mudukurikiranye muri aka kanya rero nkuko dukomereje ku bandi bantu bari kugaragaza impano yabo baje kwigaragariza Kayonza ni Art Rwanda ubuhanzi rero kuri uyu munsi wa none ndetse muri aya masaha nkaba ndi kumwe n'abakobwa babiri beza cyane ngira ngo muri kubabona baraberewe kuba dukurikiranye kuri Mo TV muri aka kanya rero reka nangire mbakira ngiye muri kumwe nitwa Wizipazo akaba ni ngiyewe tugiye guhorana iki kiganiro rekamba ikaze mu kiganiro cya Murakoze cyane nitwa Olive Witons. Murakoze nitwa niwe mugeni vone. Rero aba ni bamwe turi kumwe bafite nabo baje kugaragaza impano zabo z'ubuhanzi bafite ndatekereza ko hano wenda turi kwimfezayizinga ibintu bigerekeranye na gakondo umuco nyarwanda. Umuco nyarwanda se murawukunda? Cyane rwose. Dero wowe waje kugaragaza iki nihe impano waje kugaragaza muri Art Rwanda uyu munsi? Muri makeya impano mfite naje kugaragaza muri Art Rwanda nk'urubyiruko naje kwerekana uko abanyarwanda ba kera bavugaga amazina y'inka cyane ko bitamenyerewe ko abakobwa babikora ariko naje nkikosora kugira ngo nereke abakobwa bagenzi banjye ko bishoboka kandi byakunda. Yeah. Mu by'ukuri ni iki kigutera umuhate cyaguteye imbaraga kuba waba uri umukobwa ugafata izo nshingano zo kuba wajya uvugira amazina y'inka? Ni gute ubu tuganirize muri rusange ni gute byatangiye? Ukuntu byatangiye ndi umwana mutoya hagati y'imyaka 5 n'3 aho papa wanjye yari inzobere mu by'umuco arabikunda cyane rero ninjye mwana yasize nkumugaragiye ntago akiriho ngo bituma ntera ikirenge mu cya papa ndavuga ngo ntabwo abanyiginya tugomba kuzima tutazivuze ngomba kuzivuga nkerekana ko papa yari intwari. Yego. Mu by'ukuri ni byiza cyane nanjye mu by'ukuri nkubonye nahita nibaza ese mu by'ukuri ibintu ukora ubikunze ese nta bantu bajya baguca intege nkuko uri umukobwa uri umuntu navuga ko ari hakeya bigaragara abakobwa bagaragaza kuvugira inka ni gute wowe ubyumva ese ni gute abantu bakwakira iyo uri kuvugira izo nka? Kuri njyewe nshaka kugeraho nshaka kugera sinshaka ko abantu ngeraho bashaka kugera ikindi mba mbona kuba ndi umukobwa kuba nagira uruhare mu muco nyarwanda cyane cyane ko ari ibintu biva mu gisekuruza byazatuma bigera no ku buvivi bwanjye n'ubuvivure bigatuma umuco nyarwanda udacika. Mu by'ukuri hari abantu batesha agaciro umuco ugasanga hirya n'ihino umuco wacitse ese ni iki kintu wewe wababwira ku ruhare rwawe ni iki wababwira impamvu umuco wacitse ni iki se banakora kugira ngo wa muco dukomeze tuwusigasire? Ikintu cya mbere nababwira ubundi iyo ugerageje kwigana umuco w'abandi ugatu wawe birangira uw'abandi utawufashe neza ngo ukore neza nk'uko abandi bawukora n'uwawe ubuvuyemo. Icyo nababwira dukomeze umuco nyarwanda abazungu ni abazungu tutarakoronizwa twahoze turi abanyarwanda ubu rero abanyarwanda tugomba kuba abanyarwanda mu bunyarwanda bwacu ntabwo tugomba kuba abongereza ntabwo tugomba kuba abajamani mu bujamani bwacu. Ngira ngo bakunzi bakudukurikire kuri Mo TV muri aka kanya muri kubona umukobwa wiha agaciro n'ikuri ushaka kugaragaza umuco nyarwanda muri rusange si we wenyine turi kumwe n'undi nawe ni umubyinnyi reka tumubaze we mu bigerekeranye no kubyina ku bakobwa ese bihagaze hehe kuri uyu munsi wa none kugaragaza umuco cyane cyane wo kubyina kera abanyarwanda umuco wabo barabyinaga bagakora inkera ese wowe ni gute watera iyo ntambwe yo kuba wagaragaza iyo mpano yawe dore ko kuri uyu munsi wafashe umwanzuro wo kuza muri Art Rwanda uje kugaragaza impano yawe? Njyewe nyine nabonye traditionnaire umuco nyarwanda numva ndawukunze numva byanangiza ahandi hantu hakomeye numva najya no mu itorero ry'igihugu nkunda inkera nyarwanda
nkunda indirimbo z'ikinyarwanda nyine mba numva bizamutse nkagira aho ngera byanshimisha kandi najya mbikora neza mbikunze. Ese urumva wifite icyizere cyo ko uri buze kugutsinda mu mashuri ya Art Rwanda? Icyizere ndagifite cyinshi cyane. Ese utari wahaguruka utari wavi wanyu nimugoroba uri kwitegura vuba ngo ujye mu gitondo ndaza kujya kwitabira Art Rwanda iri bubere hano Kayonza, ni gute waraye mu nzu z'inzozi zawe wagize zari zimeze zite? Nyine inzozi nari mfite njye numvaga nagutsindwa mfite, numvaga ndi butsinde ngasenga n'Imana nkavuga ati Mana umfashe nsinde, njye w'ikizere ndagifite ko ndi butsinde. Kuri uyu munsi rero igihe cyageze. Ese nuri nuba utwaye Art Rwanda utsinze, ni iki kintu uri bukore ako kanya ubake kumwira ngo watsinze? Ni kiri ubu ikintu cya mbere ndi bukore ndabanze nshima Imana, ikindi cya kabiri nyine ndaserebura numve nanjye ko hari undi rwego ngezeho binshimishe cyane. Wenda arakabaza umuntu yakubaza mu buzima busanzwe, ubundi ugira umukunzi? Umukunzi oya ntabwo ndamugira. Kuri umukobwa mwiza se cyangwa ndi kwakundi gukwepa itangazamakuru wa gato yarekane kubigaragaza mu itangazamakuru? Oya ntabwo mufite ndetse uri umunyeshuri. Nanjye nta mukunzi mfite. Ubwo urumva ko wananyitwarira hari ribisa? Oya wasanga hari undi wagutwaye nawe ukaba wanze kubigaragaza. Ya ni by'agaciro rero kuba turi gukorana iyi interview kuri MoTV. Abakunzi bacu rero mudukurikiranye, tukaba turi kumwe n'aba bakobwa babiri baje nabo kwitabira Art Rwanda kuri uyu munsi wa none. Reka rero wenda dusoza reka buri wese agire icyabwira abantu badukurikira muri aka kanya nk'inama ushobora kubagira abantu barenga ku muco nyarwanda, ibintu bijyanye n'ibyo ngibyo. Ikintu nabwira abantu barenga ku muco nyarwanda ni ugusigasira umuco nyarwanda, bagakoresha umuco wabo batagendeye ku muco w'ahandi, bagakomeza umuco nyarwanda. Nimba uri umunyarwanda ugakomeza umuco nyarwanda, nimba uri umugande ugakomeza uw'abagande, kuko byose igiye kubifatanya ubura umuco wawe hagati, ukabura uw'abagande ukabura n'uw'abanyarwanda. Ubwo rero icyo nabashishikariza ni uko baguma ku muco wabo kandi bakawushyigikira. Urakoze cyane rero mwadukwishyuye muri aka kanya. Muri kwibaza se turi kumwe n'umusizi nta kintu umusizi ese ubusizi arabumerita cyangwa se arabuzi koko? Nagire nk'akana ducishirizaho gatoya kugira ngo n'abadukurikiranye bamenye ko twari turi kumwe n'umusizi koko, umukobwa washabutse agatinyuka akagaragaza umuco nyarwanda neza nk'uko yitabiriye amarushanwa. Bikore nk'uko uri buze kubigenza mu kanya ugiye kujya kuri stage ugiye kubyinira. Ndi rudasubira yafashe inkubito minega y'igikundira impangara gutebuka, ndi uwitonze wayishakiye. Nkunda gutarama kandi aho dutaramiye ntawe ujya utuveba kuko turi abanyiginya batanyeganyezwa. Nabibwira bukira bugashya, ariko reka nanzike nzibabwire, murabizi ko bucya bucyana yandi, ujashaka kumenya azasanga iwacu. Hamwe dukunda gucunda ntiducunaguza abacunda mama shenge mba iwamfura mba ye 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 manzi mara gahinda ababyeyi bakabyirura zarimo bihogihogoza bayihogoza murunga n'iki manzi we reka mbabwire indi iwacu i Rwanda indiri bayijyanye ku isoko rya Buhabwa kuyigurisha amafaranga 70,000 indiri irangira yagaramira garuka ngo bayijyanye ku gikomera cya Cyangugu indiri iremera iragurwa ngo yuko bayihaye 970,000 mama shenge wehe dore ko abashi bakunda inyama bwangu bayizirika mu gikari batyaza ibisi bote botsa ibirayi indiri yigira inama yo guca ikizirika ati nyaboneka ye ibikaka irazamuka yibaruka umuta ihura n'umugabekazi ati nyabone yehehehehe uranyobora utanyiyobagije unyobore ruguru iwacu i Buhabwa aho mu Mutara dukunda gutarama ntidutaramana ubutinde hayihihihi yayiyoboye atayiyoboye
iyo bagisha ngirwana ntabwo twipfukamira zigira ibipfukamira amatagaterekwa ku ruhimbi ye mwariwe nabariwe bahimbaniwe ku ruhimbi basaza babo bakaziganduza inkwi ayihihihi ndayihabazatsinda inkomeza mihigo ndayihabazatsinda indatirwa bayizihihi rero mwamfura mwe reka ncumbikiriza aha wazivuga iz'i Rwanda bwakira bugacya dore ko izo Kagame atanga muri gira inka ari nyinshi uzashaka kuzimenya byimbitse azansanga iwacu hamwe dukunda gucunda ntiducunaguzi abacunda ni hahandi rukara hatararwa ubu hasigaye hararwa murakoze ngira ngo mwamwiyumvire nk'umukobwa w'umunyarwanda wihesha agaciro mu by'ukuri gira inama bamwe mu bakobwa bandi bifuza gutera mu kirenge mu cyawe ese nihe namba wowe wabagira bo bafite impano nk'iyawe ya ikintu cya mbere wakora nubwo turi abakobwa turashoboye umunsi dufite gender balance mbere abakobwa barabo mu bikari barabo gucunda gusa nta gukenura inka nta kumasha ariko ubu wabikora ni gender balance ikindi tinyuka ushobora kuba utabimedita neza ariko abacantege nibabura ariko wowe kuba wifitiye icyizere bwa mbere ibindi step by step bihora bise reka mbashimire rero kuba mwemeye ko dukora n'iki kiganiro urakoze cyane eh kandi tubibije amahirwe n'imigisha kuba mwatsinda mu gatwari ati Rwanda urakoze cyane rero akaba n'igihe wari kubageza iki kiganiro reka mbifurize ibi byiza rero kuba dukurikiranye muri aka kanya murakoze cyane